Sabin Nsanzimana, Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Njyewe Ivan Butera, Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Ndagira ngo nshimire abaminisitiri bashya bamaze kutugezaho indahiro. Ntabwo nshidikanya ubushake bwabo, ubushobozi n'ibindi bijyanye no gukorera igihugu, Abanyarwanda uko bikwiye. Ndagira ngo mbasezeranye kandi ko ubundi abakorera igihugu iyo bashatse koroshya imirimo iroroha ikagenda neza, iyo bashatse kubiremereza nabwo biraremera bikavamo ibibazo. Biremera cyane cyane iyo abantu bitekerezaho kurusha uko batekereza imirimo y'igihugu cyangwa aho bakwiriye kuba bakorana nabo bakorera kugira ngo twese ibintu bigende neza dutere imbere. Ariko nabasezeranye ko ubundi ubufatanye burahari, igihe rero bazaba biteguye gufatanya n'abo basanze n'abandi n'abazaza, ibintu bizagenda neza. Aba ku buryo bw'umwihariko barahiye uyu munsi, bagiye muri minisiteri y'ubuzima, minisiteri ifite uruhare rukomeye birumvikana mu buzima bw'abantu, ariko noneho no mu majyambere y'igihugu. Iyo ubuzima bw'abantu bumeze neza, bashobora gukora ibyo bashinzwe, bityo igihugu kigatera imbere. Ibi turabizi bihereye ku bintu byinshi by'amateka n'ibyo tugenda duhura nabyo, ibyorezo bitandukanye, harimo ndetse n'icyo tukirimo n'ubu ngubu kijyanye na COVID-19. Ntabwo aribyo byonyine, hari ibindi byinshi. Ubu rero ndibwira ko abamaze kurahira bazadukorera imirimo uko bikwiye, tugakorana nabo, natwe dukora iyacu, Tugahangana n'ibyo bibazo bitari bike ku buryo tubitsinda.